Ni kazi cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza ni bari bwo bwa mbere uje kuri cyano mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana ukanda aho handitse subscribe ikindi wibagirwe kuyiha like kuko biramfasha cyane kuba YouTube ya suggestinga video nkizi ngizi ku bantu bakeneye kumva ubutumwa nk'ubu ngubu uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbahereze ibintu umunane mu byukuri bisa nkaho ari ibanga ushobora kuba wibaza buri munsi kubera iki habaho urugo rwiza kubera iki habaho urugo rubi ibi bintu umunane biragusobanurira impamvu iki mu byukuri hariho itandukaniro hagati y'izo ngo ebyiri ndaguhereza rero ayo mabanga umunane y'ingo iyo zubatse neza niki kibaranga nibihe bintu bashobora kuba bakora hagati yabo bombi mu byukuri iba ushobora kuba ufite ibibazo mu rugo rwawe bitagenda you know hari uburakari hari ibintu byinshi bitari kugenda neza ibi bintu byose ngiye kubabwira biraza kubafasha reba video yose kuko ikintu cy'umunane kiri très important cyane mu byukuri nicyo nakubwira nti ishingiro rikomeye cyane ingo nziza zubakiraho niki kintu cy'umunane ikintu cy'ambere ahangaha iyo uri mu rugo rwiza mu byukuri urangwa nuko nta kintu na kimwe ubika mu mutima wawe iyo ubona yuko nta kintu kitagenda neza muri uwo mubano so bo baricara you know bakavuga bati ndabona iki kintu kitagenda neza ndabona yuko hari ibintu bimbangamiye ndabona yuko hari ikintu kigomba gukosorwa aho kugira ngo wicare ubibike mu mutima ubike kuko hari umunsi uzagera mu byukuri iryo bika naryo rikuzura so kuri wo rero ntago bafata umwanya wo gustoka ahubwo baricara bakacocora ikibazo kukindi kugira ngo babone yuko bagumya gukura umunsi ku wundi ubwirwa mu byukuri iyo ageze ayo mahirwe akamwifunguriraho agatega ugutwi kumva ntabwo abyakira nkaho uri kumubwira ikintu kibi cyangwa se kimubangamiye ahubwo icyo kintu umubwiye usa nkaho umukanguye kugira ngo akijyeho mu byukuri arebe uburyo cyakosorwa kugira ngo urugo rwanyu rugende neza ikintu cyakabiri ahangaha niki uzasanga uru rugo mu byukuri aba bantu babiri bafite ikintu kidasanzwe cyuko ibyo bavuze bishyirwa mu bikorwa ushobora kuba wa kwizeza umuntu yuko hari ikintu uraza kumukorera mu byukuri kigasa nkaho wakivuze let's say nko kuwa mbere noneho uwo muntu agasa nkaho akirindiriye ikindi cyumweru kuwa mbere kikagera kandi wa mwijeje uti mu byukuri iki kintu kigomba kuba realize muri iki cyumweru ntibivuze yuko ibyo tuvuga byose bigomba kuba bishyirwa mu bikorwa kuko hari igihe you know opportunities zibura cyangwa se habayeho imbongamizi zatuma utakora icyo kintu ariko 99% kwijana usanga urugo rwiza ibyo umwe yabyiye mugenzi we usanga akenshi abishyira mu bikorwa icyo rero ni ikindi kintu kiranga urugo rwiza ikintu cya gatatu ahangaha ni kihe uzasanga ikintu kibaranga ari uko bagira ikintu cyo kumvira cyane kandi bagaha agaciro opinion ya mugenzi we so icyo ni ikintu mu byukuri ingo zubatse neza zigenderaho burya iyo wateze ugutwi mugenzi wawe ukumva ikintu ashobora kuba ashaka kukubwira ikindi icyo kintu akubwiye ukagiha agaciro aho kugira ngo ugiteshe agaciro ni kimwe mu bintu bituma urugo rukura umunsi ku wundi uzasanga mu ngo zimwe na zimwe zihora ziri mu ntonganya cyangwa se zirwana nuko umwe ashobora kuba yishyira hejuru cyane aho kugira ngo ategwe ugutwi mugenzi we ugasanga mu byukuri intambara zihora ziriho kuko adashaka kugira ngo opinion cyangwa se icyifuzo cya mugenzi we gihabwe agaciro so icyo rero ni ikintu mu byukuri urugo rwiza rugenderaho iyo mugenzi we ateze ugutwi cyangwa se bombi bagatengana ugutwi ikindi bagaha agaciro ikintu mugenzi wabo ashobora kuba ari kuvuga ikintu cya kane ahangaha ni iki uzasanga mu byukuri
muri urwo rukundo rwabo hariho ikintu cyo kuba yaca bugufi mu byukuri akagirira mugenzi we ikintu kimpuhwe sibyo urugero ahangaha mugenzi wawe avuye ku kazi mugenzi wawe avuye ku ishuri urabona ko ananiwe afite stress arakwegereye akubyiye uburyo ibintu bitagenze neza akubyiye uburyo hari ikintu cyamubangamiye umunsi wose kuri wowe aho kugira ngo mu byukuri use nkaho umwakira umwereka yuko yabangamiwe ahubwo wowe ukavuga uti you know what vuga vuba vuba urangize ubundi nceho nge mu byange you know so uzasanga mu byukuri ingo nziza zifite icyo kintu hagati yabo bombi iyo umwe afite ikibazo mu byukuri uzasanga mugenzi we asa nkaho amwiyegereje amuguyaguye amubyiye yuko it's okay nubwo ibintu bitarimo biragenda neza mu byukuri amufite you know aramushigikiye cyangwa se ari kumwereka yuko you know ni periode ashobora kuba ari gucamo kano kanya ariko ibintu biraza kubaho byiza cyane mu bihe biri imbere so usanga muri makia bafite support yo gushyigikirana kugira ngo ntagire uyumva ko ari down cyane bitewe n'ibintu ashobora kuba ari gucamo mu buzima mu byukuri biri kumuca intege cyane ikintu hano cya gatanu ni iki uzasanga ahangaha mugenzi wawe yitanga ku rwego ruri hejuru cyane aho wumva yuko mu byukuri kuba umufite iruhande ari nk'umugisha cyane mu buzima bwawe reka dufate nk'urugero ahangaha iyo hagize umwe muri bo ugira ikibazo mugenzi we uzasanga mu byukuri yitanga hahandi asa nkaho yiyibagiwe yuko yexist atena so agashyira mugenzi we imbere kugira ngo ibibazo ashobora kuba ari gucamo cyangwa se ibintu bishobora kuba biri kumubangamira kano kanya reka dufate nk'urugero rwe couple imwe ishobora kuba barabyaye bafite ikibazo cyo kuba babazwe uzasanga umugabo yitanga cyane ku rwego ruri hejuru aho kugira ngo abone umugore we abyuka ayo majoro cyangwa se ubone uwo mugore we afite ibibazo byinshi cyane depression ashobora kuba ari gucamo muri ako kanya mu byukuri ashakisha uko ashoboye kose akishyira mu mwanya w'uwo muntu agakora ibintu byose ashobora kuba uwo mudamu ashobora kuba yakoze kugira ngo mu byukuri amufashe murumva ko iyo ni example nziza cyane aho witanga mu kimbo cya mugenzi wawe kumva yuko needs zawe mu byukuri ziraza kuza nyuma ahubwo ukabanza ugekemura ikibazo cya mugenzi we ikintu cya gatandatu ahangaha ni gihe uzasanga ya uru rugo ruzi kwita ku mutungo cyane sibyo so kwita ku mutungo cyane bivuze iki anga nakubwira yuko ingo nyinshi cyane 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 zisenyukwa kubera yuko umutungo utakoreshejwe neza muri uwo mubano wabo so urugo rero rwiza mu byukuri ruzi kuba rwagira ikiganiro cyangwa se communication hagati yabo bombi byerekeranye n'imitungo yabo amafaranga uburyo akoreshwa ntabwo uzasanga umwe muri bo asesa gura umutungo uko yishakiye urugero uzi neza yuko hari ibintu mukeneye mu byukuri biri très important yuko bikorwa muri urwo rugo ariko kuri wowe ukumva yuko wafata ayo mafaranga niba ukeneye kujya kugura ibintu uzi neza yuko bitari ngombwa cyane muri uwo mwanya ukaba ari byo uhugiyemo noneho ugasanga bizanye imvururu nyinshi cyane mu rugo rwiza rero mu byukuri habaho ikintu cyo kuganira cyane kubyerekeranye amafaranga surtout uburyo akoreshwa niki tugomba gukora niki tugomba kushyira imbere muri kano kanya so bagira ikintu cy'ubwumvikane cyane mu kintu cyo gukoresha amafaranga ikindi ahangaha uzasanga urugo rwiza rurangwa nuko bubahana kandi mu byukuri ugashyira mugenzi wawe imbere aho kugira ngo mu byukuri umwerekeye yuko hari abandi bashobora kuba bamuruta mu buzima bwawe iki ni ikintu rero nakugira yuko nicyo urugo rwabo rugenderaho mu byukuri kubahana kudatongana you know kudashyira mugenzi wawe hasi kutamuca intege ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo usanga bibaranga cyane ikindi ugasanga mu byukuri ntago uzagenda ngo umusimbuze mama wawe cyangwa papa wawe cyangwa abavandimwe
cyangwa abavandimwe bawe mu byukuri kuko yakuje mu buzima niwe muntu wumva yuko ariwe wingira kamaro cyangwa se ariwe priorite cyane mu kuba muri kubana kano kanya iryo rero nibanga usanga riranga ingo zubatse neza ikintu cyanyuma ahangaha niki ari cyo cyamunane uzasanga uru rugo cyangwa se iyi couple yita cyane kumenya mugenzi we cyane cyane kurusha uburyo bashyira akabariro imbere uzasanga ingo nyinshi cyane zisenyuka akenshi kubera yuko bashyize akabariro imbere aho kugira ngo umubano wabo bawunoze umunsi ku wundi iki rero ni ikintu nakubwira yuko mu by'ukuri urugo rugwiza rurangwa n'uko bashyira imbere umubano wabo bamenye bati uri muntu ki wangiki ukundiki ese niki nshobora gukora kugira ngo unezerwe urugero nk'abadamu kugira ngo ubashe kumushyira muri icyo gikorwa cyangwa se kugira ngo ubashe kuba wamunezeza mu buryo buri hejuru cyane nuko ubanza kugenzura amarangamutima ye so banza umwiteho banza umumenye banza umenye n'icyo akunda banza umenye ko nta kibazo na kimwe afite mu buzima burimo buratambuka ako kanya ubundi ikindi gikorwa kiraza kuba cyiza cyane kandi urakishimira ni ikihe kintu rero muri ibintu munane ubonye ushobora kuba wakoresha umubano wanyu kano kanya cyangwa se ni iki ushobora kuba ukoresha ubona yuko mu by'ukuri kigenda neza ubidusangize aho hasi muri comment kugira ngo mu by'ukuri bifashe n'abandi bose bashobora kuza kureba iyi video niba hari ikindi kibazo ushobora kuba ufite cy'urugo icyo ari cyo cyose wakinsigira aho ngaho muri comment cyangwa se ukanyandikira kuri email cyangwa Instagram kugira ngo mu by'ukuri ndebe uburyo twaganira cyangwa se nagufasha kuba wagera ku nzozi zawe cyangwa se kubana n'umutware cyangwa se n'umugore wawe neza ni ibintu umunane rero nari mbafitiye nizere yuko hari uwo bifashije kandi niba bigufashije wibuke thumbs up ikindi wishe n'inshuti zawe abavandimwe social media zawe WhatsApp kugira ngo mu by'ukuri ibashe kugera kure cyane naho ubutaha rero mu yindi video iri kuza Imana ibarinde aho muri hose ciao ciao bye bye.